Waba wifuza ko umwana wawe agira ejo heza? Waba wifuza ko umwana watera imbere mu bumenyi? Igisubizo nta kindi ni Ecole Internationale de Kigali. Bagufitiye abarimu b'inzobere kandi uburezi bwawo ni ntagereranywa. Ikindi kandi umwana wize kuri Ecole Internationale de Kigali arangiza azi kuvuga neza Igifaransa, Icyongereza, Ikinyarwanda, azi gukoresha mudasobwa neza. Akarusho kandi kuri Ecole Internationale de Kigali abana baho bose batsinda ibizamini neza bya Leta 100%. Agahebuzo mu burere no mu bumenyi, abana bize kuri Ecole Internationale de Kigali bakomeza kuba mu ba mbere mu mashuri yisumbuye ndetse na kaminuza. Mubyeyi wicikanwa, zana umwana wawe muri Ecole Internationale de Kigali. Ecole Internationale de Kigali iherereye Kimihurura ku muhanda wa kaburimbo haruguru gato yahoze Cadillac ku muhanda ukomeza Primature. Ku bindi bisobanuro mwabariza kuri adresse zikurikira.